Mugiye kuzapfa mwese mushire igihe mutarimo kurinda ibidukikije, kuko urusobe rw'ibidukikije ni rwo buzima, ni rwo rwubatse ubuzima. None mukataje mu kurwangiza, ahasigaye mukaba mukeneye ngo muzabaho. Hari uburyo Imana yaremye ibintu mutasobanukiwe, kuko mwibwiriza ibibwirizwa biboroheye gusa, ariko iki gikomeye cyo ntabwo mujya mukimenya, cyo kurinda ibyaremwe. Iki kintu mukimenye, kuko Imana iremye ibi bintu byose yari ibikunze, kandi yari yakunze umuntu kumurusha, igira ngo bijye bimutunga. Dore uburyo byagombaga kumutunga rero. Ibikuze byagombaga kumuviramo ibyo kurya, ibyeze nibyo byagombaga kumuviramo ibyo kurya. Nimbivuga wumve inyamaswa, wumve ziribwa, wumve ko ari ibimera biribwa. Ibitaribwa nabyo byagombaga kumufasha mu bundi buryo bwo kurera, bwo gukuza ibizamutunga. None mwebwe mwamaze gufata umwanya uhagije wo kubyangiza, mugakurikirana inyungu zanyu, ahasigaye mukagenda mwangiza bya bindi Imana yabaremeye ngo bizabashe gukuza ibizabatunga, hanyuma mukangiza ndetse mukanarengera, mukikunda, mukangiza n'ibindi nanone bikiri bito, mugatangira kubisarura biteze. Ingaruka rero bigomba kugira ni uko ingaruka za mbere bizagira ngizi: ibyo mwangiza bikiri bito, umusaruro uzagabanyuka w'ibibatunga, hanyuma murusheho kwangiza cyane, murusheho no kurimbura, mugere aho munarimbure. Hanyuma ikindi, ibyo ni ku byo murya. Kwa kwangiza kwanyu mwangiza na bya bindi bitunga, yaba ari mu buryo bwo gufumbira hasi cyangwa se mu buryo bwo kugabanya ibyonnyi. Nk'urugero, inyamaswa zirya izona ibibatunga, hakabaho n'izindi nyamaswa none zituma cyangwa se zishyira umwanda, uwo zita umwanda kuri zo, ibisigazwa zitumye hasi, bikaba bifasha cyane ibimera by'ubwoko runaka, burimo imiti, burimo n'ibindi n'ibyo kurya, cyangwa se birimo ibyo kurya byanyu. Ubwo rero murushijeho kwangiza urusobe uko murushaho kugenda mwangiza ibidukikije. Rero njye wabaganiraga kino kiganiro ni Habiyaremye Jean de Dieu. Mukomeze mukore subscribe kuri iyi channel yacu Habiyaremye Jean de Dieu, ubundi mujye mukurikirana ibiganiro tubagezaho isaha ku yindi, umunsi ku wundi. Dushimiye cyane rero abakoze subscribe kuri iyi channel yacu. Nakagaruka. Imana kandi ibarinde, ibahe no gutekereza, kandi twizerane bantu banjye, mwumve ko ibyo mbabwira mwabiharanira, mugumize mubishyiremo imbaraga. Nta kintu njya mbabwira kiba kidafite akamaro. Ikibazo wenda ni uko mutamenyereye wenda, ariko nizera ko hamwe no gufashwa n'Imana izagenda iduhuza neza, tukagera aho tukunga ubumwe, tukigishanya. Nanjye ndi mwarimu, namwe mukanyigisha, nanjye nkabigisha, kuko byose bituruka ku mwuka wo guhabwa n'Imana. Ibyo tubabwira nta bundi bwenge burimo bunini, ni uko ari Imana iba yabishatse. Murakoze rero, mugire amahoro, murakaramba, murambana n'ibidukikije.